Yes, nitwa Emma, umuririmbyi ni Joshua Baraka, mu karirimbo yise This Time. Iki nicyo gihe ati ibintu byiza biraza bikagenda. It's the end of the night and it's cold outside. Burugucya kandi harakonje. Put your hands in mine. Unyogere umfata akaboko. Frozen in time. Ariko uko turi kurebana, It's like we're gonna fight. bimeze nkaho tugiye kurwana. Me baby love isn't in. Buri gihe umbwira ko urukundo rudahagije rwonyine. We keep it up. Niba twanabikomeza simbizi. Too much. Ngo ndavuga cyane, ndavuga guruta uko nkora. Just for tonight. Ndagusabye iri joro, Pretend it's reka twigire nkaho nta cyabaye baby. morning you Twigire nkaho ejo uzabukira uwanjye. like a baby ngato nagenda. Sezera mbere y'uko ugenda. Just for tonight. Ndagusabye iri joro, Pretend that you're still mine. reka twigire nkaho nta cyabaye. The morning we will be fine. Cyakoze So baby ngato nagenda. wansezeye mbere y'uko ugenda. Ndabizi narakubabaje, ntabwo narenze ibyo nkora. Me one more. Wampaye andi mahirwe. Do be. Ni Joshua Baraka, Sorry I akaririmbo ni This Time. Iki nicyo gihe but give me one more. umpaye andi mahirwe. Do better this time. Nabikora neza kuri iyi nshuro. Ibyiza biraza bikagenda, ibyiza biraza bikagenda. Joshua Baraka ati This Time, ati ibyiza biraza bikagenda. Aribuka udufoto baryaga bagenzi. Hano rero niho umunyarwanda yageze, aca umugani ngo akaryoshye ntigahora mu itama. Make no promises. Sinshaka guhereza ibintu by'amasezerano First place. kuko ndabizi nibyo bitugeje hano. Respect your decision. Zajya nubaha imyanzuro yawe Down, I'm angry at myself. kuko nanjye ndumva Die, nariraye. how could I let you go? Sinuva ukuntu nakureka ukagenda And I didn't even kure cyane ahantu ntanamenya. Naketse ko twasenye ibya mbere, scared I built through. ariko noneho ubu ngubu nariyobotse kurushaho. So baby, just Ndagusabye iri joro, we'll pretend that it's so. emera twigire nkaho nta cyabaye, In the morning you'll still be mine. nkaho ejo uzaba uri uwanjye. Got to nagenda. Wansezeye mbere y'uko ugenda. Night, Reka iri joro baby. still mine. Like in the morning we will be fine. Mw'abantu mwe ntabwo biba byoroshye. Got to nagenda. I broke your heart. Unyihanganire narakubabaje, But give me one. ariko umpaye andi mahirwe. Might do better. Nakora neza kurusha. I broke your heart. I didn't know better. Kagasozera nkwibutsa ko tugiye kureba filime. Mpereza andi mahirwe, Better this time. nkusaba kudacikwa. Joshua Baraka ati ibyiza biraza bikagenda. Erega biraza bikagenda. Hari ukuntu nakiyo story reka tube tuyiretse. Yewega message ziragwiye. Umuhungu bamwohereje message ararwara. Turatangiye nta nukundi filime yacu. Haya turagatangiye nta nukundi. PM ibyo ngibyo se. Dutangiranye noneho n'umuntu hano ababimenyereye bagafotozi ngo b'abahungu nabazaniye umukobwa. Niko harimo arafotora gakeya azuminga. Ababonye Barbara. Ni umukobwa mwiza. Niyo dutangiranye mu kagigi kamwe. Ntituragera ku izina rya filime. Ni sa filime ziba ziturije kabisa. Hi, Sasa umukobwa urangaha you mind if I take a photo of you? Maybe. ari kwisabira agafoto. Baraho nawe ntago ajya aruhanya. Ati niba bitari butinde ntari. Okay, ntaribi. Niba abakobwa baba barihangiye umurimo,
aramufotora neza fresh. Umusore ati birahagije we kabya abantu. Tiwetse gatoya ariko nawe. Okay, ni byiza ntaribi. Do you mind if I ask you one question? Hari kibazo wagira nkubajije ra? Are you most afraid to forget? Nicyo kintu ugira ubwoba bwo kwibagirwa. Iyumvira. Ni njyewe ubwanjye ntago mbashaka kwibagirwa. You're very self-aware. Ego koma nanjye no bayikunda. Dayo. Mazina mubwira babalao. Ati ni byiza guhura nawe Michelle. The edited photos. Ariko umukobwa arasha neza. Atari kwa Mike ariko mwabakobwa mwe mwagiye mumenya. Harya pastor kaze tanga nomero wa kintu. Turacyagatangira filime yacu bahise see tomorrow cyangwa se tubonane ejo. Nkuko mubizi rero bantu banjye. Iyo akanomero kabonetse kabyazwe umusaruro. Hano hari wari uri gutayipinga ni Michelle. Ari kwandikirana nande babara. Ndakuramukije cyane. Gake. Harya bamuririmbye ko bitangira buhoro. Ivan we yanshimye yaba bahungu kumbe n'abakobwa ariko nawe Bwongereza. Umusore amubaza ati se nkuhamagara. Ndati cyane rwose ubwo se ninde wo kuweyakana. Umusore baramuhamagaye. Let me guess. Umusore ati reka mfomboze uri editing andi mafoto. No. Umukobwa ati reka. Bad guess. Kandi ko gukinisha abantu. Nareba amafoto suri ku editinga. Umukobwa ati reka nzinya kwirike. Amukubita ifoto. Umusore arayireba. Watching one picture. Umusore ati iyi foto isobanuye byinshi. Umukobwa ati se nikiye kintu uri kureba. Sasa nk'ibisanzwe. Umusore n'umukobwa namwe murabizi. Umusore ati ndatekereza ko twabiganiraho turi kumwe. Umukobwa ati mfite akazi ejo mu gitondo. You're a stranger. Wowe ntago nkuzi ntago nakubwira abantu. Fair enough. It's okay nta kibazo. There's a park I like. Reka tuzahurire muri park ejo saa 10. Abamuhaye akarandevu. Ati ntari umusore nawe ati ntari. Dayo. Umukobwa ati ijoro ryiza. Umusore ati bye. Umusore asigara hano niko. Twivumbure. Bwarakeye. Ngabaho ngaho mu gapaka bahageze. Gusa nyine nkuko mubizi iyo abantu bagihura barifitiye isoni. Gakobwa gusa ni keza n'umusore ariko ntacyo mwaye. You're thinking. Ariko wa musore uratekereza cyane. What do you do? Ukora iki mu buzima I busanzwe? walk around, read a lot. Itemberera, ndasoma cyane. Ibyo bintu ariko ndumva bisobanuye iki. Sitting still when the light was green. Cyagiye nkubona wari wahagaze cyane. Amatara yari yatse n'ubururu ariko umuhagarara. I have time. Mfite igihe nta kibazo ariko twabivuga. Niko. Do you ever use a camera? Ese wigeze ukoresha kamera? Why? Oya, kubera iki? I think I'd like to see the world through your eyes. Ndakeka nshaka kureba isi binyuze mu maso yawe. You can teach me, you know. Oh, wanyigisha nanjye niga vuba buriya. Cyagiye kiba cyageze. Umusore yiboneye umukobwa. Umukobwa yamukunze. What? Ese ni iki kutavuga? Nta kibazo ntacyo. Bivuge wana. Umusore aramureba. I had a great time today. Umusore ati uyu munsi nagize ibihe byiza. It's not over yet. Umukobwa ati ariko ntago wari warangira. Nta nubwo nshaka kurangira. So, burya rero iyo abantu bakundanye, iyo abantu bashimanye, nta cyashobora kubatandukanya. Ati reka tuzabonane ejo, see tomorrow. Niyo mazina y'agafilime kacu. Ewana ariko urabona yuko buri wese yishimye. Byacu ntibitinda. Ejo bwarakeye. Burya mugenzi, urukundo ni ikintu cyiza. Nta cyasimbura urukundo. I found your niche. Aragenda afotora. Umukobwa yikundira gufotora.
That looks sore good. nawe ari kumureba ati ibyo bintu ndabona ari byiza. Kobwa arishimye. So, when you're not taking photos, what do you do? Ese iyo utari gufata amafoto uri gukora iki? I cook. Ndateka. Sore You don't biramutanga. believe me? I did not say anything. I'm serious. Ati ndi seriye nyamara. Yeah. Sore tubakuze I uteka learn a se. lot, Kobwa so- ati yego. Girls gotta eat. Kuze njyenyine. Hello, you did Iteke. not stay with family. Ntago wabanye na famiye. No, Ati oya. Tumbabarire. it's alright. Kobwa ati ibyo nta kibazo hashize igihe. I left home at 16. Sore ati navuye mu rugo mfite imyaka 16. Yeah, I know. Ati You wari get used to your umwana. company after a while. Sore ati ndumva waramenyereye kuba It shows. uri wenyine. Umukobwa ati biragaragara. I'd love to try your food someday. Sore ati ndumva ashaka kuzarya ku biryo Why you watetse always have your umunsi hand in umwe. your pockets? Umukobwa ati ariko kuki ukunda gushyira amaboko mu mifuka yawe? Take the next one. Aramubaza se wafashe He was alright ikurikira. first. Ati ngira abana agerageza. Umusore ati ntaribi. Tangira gufotora. No. Ate kumufotora arabyanga ati I don't like to mbabarire. be on the other side. Umukobwa ati ntago nkunda kwifotozwa. Okay. Ati okay, it's okay, nta kibazo. Se nakubaza impamvu. I don't know, I just Ntago mbizi Maybe ariko. seen enough of me. Yabana narirebye bihagije ntago mba numva nkeneye kwireba. Umukobwa. Sasa buriya ni nayo mpamvu mu buzima bwawe udakwiriye kujajinga umuntu. Hari igihe usanga yaranyuze muri byinshi. Why did you walk up to Umusore me? arabyumva. Umusore atari ko kuba icyo wankurikiranye uriya munsi. You seemed like you were lost in your own world. Umukobwa ati nabonaga curious. ufite ibitekerezo Interesting. byinshi. Then that Umva made me a good judge of birantangaje character. ndavana uyu musore. Maybe. Ati buriya wasanga nyine tu nari mfite ibitekerezo byinshi I'm done for the day. ntawamenya. Umukobwa ati ndakeka nataha. I had a Uyu great munsi. time today. Yabana uyu munsi nagize ibihe byiza. So Yabana nanjye I'll see you nuko. tomorrow. Ese nzakubona ejo. Same time. I'll call you. Ya, nta kibazo nzaguhamagara. Akaririmbo kagira kati ndumva nshaka kuguhereza umutekano cyangwa se amahoro mu mutima ku buryo atazongera kwiyumva nk'uko wiyumvaga. Bagize ibihe byiza ibana baratembera Ewana bajya mu mujyi baratembera batera sitori. Akaririmbo urukundo ni rwiza. Ewana nta wundi nabona urimeze nkawe. Ewana umusore mubwira terasito. Buriya rero noneho abantu bari mu rukundo Ewana bakora ibyo bashaka bagira gutya Ewana noneho umenya niba ari kumwigisha inkongomani banumi gusa ni byiza. Ewana iwacu turazi kubita gutya umukobwa ntibyatinze arataha. Umusore nawe arataha. Umukobwa agera mu rugo ibyishimo ni byose. Mu by'ukuri urukundo rwubahwe fata agatelefone sinzi uwo arimo yandikira arahamagara. Abakobwa nk'uko mubizi nyine baba bafite abashiti babo baboshye. Ati I wanted to wait till I had something to spill. Mishati numvaga ntabikubwira none ndatirika ntago ibyo bintu byakora. Well, he's kind. Atoke ni umwana mwiza. Oh my God, Michelle. Mana yanjye Michelle. Ariko We met randomly. Like, we talk and walk. karahuye nyine muri iyi Didn't even minsi. say anything. Nta kintu twari twavugana nyine gifatika. Okay, and
How long is randomly? ese mwahuye mu gihe Like kingana iki 3 weeks. ibyumweru 3 bitatu weeks bishize isn't ati random, my love. ibyumweru bitatu ntago ari bikeya I'm abantu scared. nanjye ndabizi ariko mba numva afite ubwoba I'm liking a Nese guy more than he likes me. undi atumva Again. ikintera ubwoba ni uko mukunda Well, kurusha uko you're not nkunda that Michelle anymore. erega ntago ukiri Michelle wa wundi wa Have you kera given any hints? nibura se yigeze aguhereza ikimenyetso Yes, but like yego ariko bitwara carefully. gakeya Truthful men abantu are babitwara usually gakeya hari hiding ibintu baba for bikeka a wife. Definitely oya not ndakeka alive. ko nta Then kintu don't rush amisha him. rero mwitondeshe I just want to enjoy it. umukobwa atari ko See where it ndumva leads. ashaka kubigumamo Please, enjoy nkareba it, aho my bijya love. And keep your eyes open. umukobwa ati nta kibazo ati bayi ntibyatinze bwarakeye umusore nawe yaraye amutekereza ati reka njye kumureba twibutse ko agafilime kacu hari za short movie tuba turangira vuba ati hi Come in. I ati made mashed nashatse potato kuza and chicken gravy. kureba ati waza ariko ukicara nta kibazo ati ariko ntago natinda Just eating. ati nta kibazo basi ngwino urya urahita utaha wanzaniye indabyo Friends, but nashaka kujya kureba umushuti wanjye ariko nzakurebesha ndati ejo nta kibazo ati bye ni umusore ubona ko adahubuka ariko n'umukobwa nawe ni uko umusore aragenda filime yacu bayise see you tomorrow cyangwa se tubona n'ejo bwatinze bwarakeye What's wrong? umukobwa ati ariko ni ikihe kibazo ufite I've been meaning to tell you something. hari ikintu nashaka kukubwira I did not come to the UK on my own. ntago nigeze nza hano njyenyine My company mu sponsored me. bwongereza ati naje Contract. kubera akazi Like, so bimeze gutya you have to go back. iyo igihe nyine cyawe gishize When is it up? usubirayo none se ni ryari kizaba cyararangiye 2 days. umusore ati I was going to iminsi tell you. ibiri yonyine You're serious? uri seriye I'm sorry. When were you planning to umusore tell ati me? mbabarira Sure, I didn't expect you. umusore ati ntago nari nzi ko You've known this whole tuzahura time. ati ariko wari ubizi To byose enjoy uko being with you. bizagenda I need to go. ati I sawa need to go. Sure. umukobwa agenda ababaye kandi koko nawe byakubabaza umusore yari abizi neza yuko bidashoboka umukobwa araza mu gahinda kenshi cyananya hamagara umushuti we inshuti we yanga kumufata birababaza umukobwa arababaye yari yatangiye gukunda umusore ari kumuhamagara ntamufate umukobwa w'imwanze mu nda yandikira umusore ati twahura ko nshaka kuganira nawe arababaye ariko nta kundi bibaho umukobwa yakibuka ukuntu yamuzaniraga indabyo bikamurya ariko nta kundi nyine bwatinze barongera barahura Okay, waje do you want to go for a walk? No. ese urashaka ko twatembera ati hoya wakoze No, I didn't want to leave without seeing you. You can go numvaga back. ntashaka kugenda tutarabonana Michelle, byari byiza Brought me flowers on a random umukobwa day. atari kuwanzaniraga indabyo za buri munsi man I care about you, Michelle. ateriga nkwitaho If you did, Michelle we wouldn't be here. ati iyo uza kuba nyitaho ntabwo biba bigeze ahangaha So, this is ati goodbye rero then. nari nje kugusezera I won't be seeing you tomorrow. ndatekereza ko tutazongera kubonana ejo umusore nta kintu yakora n'umukobwa nta kintu yakora iminsi yo gusubira mu rugo yageze ibingibi bibaho mugenzi ariko biberaho kutwigisha agafilime kacu nuko kagenze mwakoze kuza murabeho
nyita Emma.